ntago ntababeshe ntago ubundi ubundi bintu ibi nyine nzakora umutima ugahora ucira urubanza ibyo aribyo byose abanyarwanda n'abantu bumva ibyo nkora n'ururimi mvuga bazi ibyo nshoboye bazi n'ibyo ntashoboye ari abatanga igikombe ari abatora ari mwebwe mudukoresha ibiganiro muri abanyarwanda byose muba mubireba buri icyo ntekereza ni uko icyo gihe cyanjye cyari kitaragera icyo cyo ndakemera ariko simpamya ko ari byo ntakoze bitatumye ntwara igikombe kandi nari nkwiriye kugitwara yego ngarutse rero kuri ubwo buryo bwo gutora nari maze kugusobanurira uhakana wenda ko utanabukoresheje ibyo ni ibindi ahubwo mboneyeho umwanya sinzi ikintu cyabaye ku bafana bacu buri munsi uhura n'umuntu akubwira nutangurira akantu sinzagutora nta mufana nzagura nta n'uwo uzagurira akantu ntawe nzagura nta n'uwo nzagurira akantu kugira ngo amfane uzamfana kuko naguhaye serivisi nziza ncuruza ntabwo uzamfana kuko nakuguze niba hari umufana uri kutwumva akaba yari yicaye azi ko nzamuha amafaranga kugira ngo amerekeze muri roadshow afate akantu kitwa amerwe agasubize mu isaha uyu mwaka ariko nanone wibuke ko barasaba ko mugomba kuba mwafunga primusi ntabwo uzagura primusi n'eshatu na zingahe kugurira umufana kugira ngo aguhere rya abafana banjye ntago ari abakene abafana banjye barigurira abafana banjye ntago ari njye ubagurira abafana banjye barigurira kandi nibaza ko n'uwaba afite icyo gitekerezo atafite ubwo bushobozi hari ukundi yabigenza kandi akantora none Melody kuki wumva ko udashobora kugurira umufana wumva ko udashobora no kugura umufana ngo aguherekeze mu irushanwa hari bamwe mu bahanzi bo twaganabwira ati n'ikipe igiye gukina ishaka abafana rimwe na rimwe ikaba n'abategera rwose ikabajyana bakajya kwitsa ariko wowe uti nta n'igiceri cy'icumi nzatanga nakugurira kubwo izindi mpamvu ikintu cya mbere nshingiraho mvuga ibyo bintu njyewe iyo ngiye muri studio ndishyura iyo ndi gukora video ndishyura n'izindi gahunda nyinshi zijyanye no kwishyura kugira ngo nk'umufana produ yifuza muhe indirimbo iryoshye nk'ikindi hanyuma nyuma yo kuyimuha nkamuha n'andi mafaranga kugira ngo ayikunde ntabwo urumva ni nko guteka muri resitora ushinze resitora ugiye kugitekera abantu abakiriya bawe baze barya warangiza ugahagarara ku muryango uwinjiye ukamwishyura aho kugira ngo abe ari we ukwishyura njye byo ntabwo numva nyine aribyo ariko wigeze ubikoraho byibuze umuntu nabikoze we yahamagara kugira ngo nyine ubone ko ibintu umubwira ntabikubeshye ntabwo nigeze ngura umufana nta na gahunda mfite yo kumugura hanyuma ubu buryo bushya bwaje bwo gutora wabwakiriye ute bwo wanga umuntu ugomba gutora agomba kubanza akagura inzoga hanyuma agakuramo kode ari imufasha gutora ubu nyine ubu bintu byahinduye isura kera wenda umuntu ashobora kugura amayinite kugira ngo bamutore ariko ubu biragusaba inzoga n'amayinite bivuze ngo igiciro kiri kugenda kiba kinini umuntu ufite abafana bamukunda neza nyakumukunda ari nabyo ndi bukomerezeho abo bafana bawe bagutora kuko ntabwo wagura primusi ngo uzimare mu Rwanda mu gihe hari bamwe bazo bazinywa kandi bazinywa bafite n'amayinite nibaza ko ari uburyo bwiza kurusha ubwari buhari bwo gutora ntabwo bizaba byinshi by'umurengera ariko nyine bike bizaba bihari bizaba bingana n'urukundo abantu bagukunda hari bamwe mu bahanzi basa nk'aho bafashe uruhande kubera ibihembo bizatangwa akavuga ati genda ashaka igihembo nyamukuru cyangwa genda ashaka igihembo cyo watowe cyane hakaba n'uvuga ati ibyo byose ndabishaka ubu ni wowe aho niho nashakaga njyewe ndashaka miliyoni 35 miliyoni abafana banjye ndabizi ko nyine bahari barahari kandi ni benshi ikindi nyine bankunda byanya kunkunda ibyo maze kubimenya ndabizi ko bankunda bahari ntabwo haboneka impamvu ituma haboneka umuziki mwiza kurushaho twakoze